Reka nongere mbasuhuze cyane kandi mbifurize ibihe byiza mwese mudukurikiye mwese mukurikira ibiganiro byacu byo kuri Hoze TV Show. Uyu munsi nanone nongeye kubaha ikaze mu gikoni. Tugiye gutegurana ifunguro ngewe nkunda gukoresha hafi ya buri gitondo. Ntabwo ari buri munsi ariko akenshi niryo nkoresha kandi rimfasha mu buzima bwanjye mu bijyanye no kwiyitaho kuri ngewe byaba ari mu kongana n'ibindi bitandukanye. Ifunguro rero ryoroshye cyane ridafite ibintu byinshi ribudusabe ribuze kudusaba ibintu bike cyane ariko kandi bifite akamaro ku buzima bwawe. Twagiye rero hano rero mfite ibijumba nabihase ndebe ukuntu bimeze. Ubwo wowe wagura ibijumba nyine ibyo wabona hafi yawe cyangwa se nimba ubihinga mu murima wawe nabyo ni amahirwe. Ibijumba rero ushobora kubiteka utabihase cyangwa se ukabiteka ubihase. Njyewe rero nkunda kubiteka mbihase. Noneho nkabisaturamo kabiri. Murabibona rero iyo umaze kubikata njye nifuzaga kubikatamo ubu buryo. Ubwo nawe wabikata uko ubishaka bitewe n'ingano wifuza. Ngiye kubishyira mu safuriya. Ubundi tubibize. Kubibiza rero biterwa n'amazi wowe wifuza gushyiramo. Ushobora gushyiramo abirengeye hanyuma ukaza kubiminina cyangwa se ukaza gushyiramo atarengeye ukagenda ucunga ko nyine bishya. Ngiye guhita nshyiramo n'umunyu ubundi mbishyire ku mashyiga bibiri. Ubundi tukarindira bigashya. Uyu ku muntu utazi ubwenda uko ibijumba bishya ugenda ureba ukagenda ujombamo nk'ifurusheti ukarindira ukareba nyine ko byoroshye cyangwa nyine cyabaye nk'uko wifuza kujya akagombye kwa kimeze. Ibijumba tujya kuba tubishyize ku ruhande bishya tubihereza umwanya wabyo bishye ubundi duteka ikindi. Ni ifunguro ryuzuye rya mu gitondo. Hanyuma rero tumaze gushyiraho ibijumba mu gihe turindiriye yuko bishya. Hano mfite n'imboga za epinari nazironze neza kugira ngo hatazaho kubera ko imboga zikunda guhisha udusenye ari ngombwa yo kuri buzironge kandi cyane. Izangero nazironze neza ubu nazongiye kuzishyira mu isafuriya kirema amazi make. Impamvu ari makeya ni ukubera ko epinari ubwazo zibyarira amazi. Njye kuzishyiraho rero nazo tureke zibiri. Bya bijumba rero twashyizeho twabitegereje umwanya niba agiye kubara iminota twarindiriye kugira ngo bishye ariko urabona ko amazi yakamyemo kandi byahiye nk'uko nakubwiye ujombamo gutyo ifurusheti byahiye rero birasa neza mana yanjye. Ngo njye kubishyira ku ruhande za epinari nazo zahiye njye kubera kuko nziteka kundi n'ikindi turi buze kuza gushyira ku ruhande. Za epinari rero nazivanyemo ngiye kuzikatamo gutya ni kugira ngo tube duto cyane zaje kumbana nkeya ariko izi zirampaza da. Ushatse waziteka utazikasemo gutya ariko ngiye nibyo nkunda mbona zi aribwo zimeze neza. Uzigiramo gutya ukazikatamo duto cyane nyine zikamera nk'aho zishushumye. Ibijumba byagiye ku ruhande utuyakurikizaho rero epinari ndetse n'ibishyimbo nabyo ku ruhande. Aya masafuriya yombi nyashyiriyeho icyarimwe hamwe ngiye kuhashyiramo ibishyimbo n'ahandi nshyiremo za mboga. Ngiye gukoresha bata ariko wowe wakoresha icyo ushaka. Ushatse wakoresha amavuta cyangwa ugakoresha bata. Bata nkoresheje iba itarimo umunyu. Nshyiramo gatunguru naho kashyiremo ubutunguru
nshyiremo n'agatungurusumu bombi ndagenda ngabanyamo kabiri. Hano rero njye gushyiramo ibishyimbo. Ntabwo nkeneye byinshi cyane. Ndahita nshyiramo za epinari. Mukeya ahangaha nshyiremo gake. Hano napfundikiye, nyuma ngaruke kwa bya bishyimbo byacu. Ushaka ko twumuka neza neza. Izi mboga nazo nebye zahiye. Ibiryo byacu ryafunguro ryacu rya mu gitondo birahiye. Ngiye kubereka rero ukuntu mbifata njyewe bingana byuzuye. Hano hari ikijumba mana yanjye kirareba neza. Simbizi, murimo kukibona? Hehe, ni ifufu ya yindi ya nyayo. La. Ubu rero sasa njye gushyiraho na za mboga. Urabona uko bisa. Hanyuma hari na twa dushyimbo twumutse, natwo ngiye gushyira hano ku ruhande. Ibi ngibi iyo bimaze kurangira, epinari, ibishyimbo, ibijumba ku ruhande, bafu, avoka. Ubu nkasanga irapfuye, mana yanjye, mana imbabarire. Okay, ni nziza, mana ishimwe. Nahita nshyiraho avoka ku ruhande. Avoka. Voilà. Mu by'ukuri ntabwo nkeneye avoka nini. Nkeneye iyo kurya nyine ibi ngibi. Ifunguro ryanjye rya mu gitondo, mana yanjye, nkunda n'umutima wanjye wose, ni iri ngiri. Kurusha ibindi bintu byose nshobora gufata mu gitondo. Imboga za epinari naberetse uko nazitetse, udushyimbo, ibishyimbo. Ibishyimbo nabyo naberetse ukuntu nabitetse byumutse bitarimo ikintu cyoroshye. Hanyuma kandi n'ibijumba na avoka n'igikombe cy'amata. Aya ngaya njye ndimo kunywa n'inshyushyu biterwa nayo ukunda. Waba ukunda ikivuguto, waba ukunda inshyushyu, yaba ashyushye, yaba akonje. Ayo ushaka niyo wowe wakorera. Rero ntababeshye, ndabikunda pe. Ndabikunda kandi bifite umubiri wawe uwuhaye byose wakagombye kuwuha. Hanyuma ubundi rero umubiri wawe ukabuhaye
ukaba uhaye ibyo nyine ukeneye hanyuma kandi buriya umuntu ukunda gukoresha ibijumba cyane n'imboga na avoka n'ibishyimbo n'amata sha ni gacye cyane ushaka kubona uruhu rwe rwarashaje rufite ibintu by'iminkanyari n'ibiki n'ibiki nk'uko umuntu wenda mu gitondo ushaka kubyuka agakoresha amafiriti agakoresha n'ibindi bintu byinshi cyane birimo amavuta byinshi mu buzima bwe mu gitondo saa sita nijoro aribyo byonyine ukoresha umuntu ukoresha ifunguro hafi ya buri gitondo agira ubuzima buzima agira ubuzima nyine burimo n'umubiri we ugahora ufite itoto udakanyaraye utameze nk'aho uzi kubona umuntu ufite imyaka 30 ukabona bibaye nk'umuntu w'umukecuru kandi kubera nyine ibiryo yirirwa ashyira mu mubiri we ngayo nguko iri ni ryo funguro ryanjye nkunda mu gitondo namwe muzambwire mwarikunze cyangwa hari ikindi gitekerezo mwampa nakongeraho kuri ibi ngibi reka njye kubirya bye biryoshye cyane noneho ikijumba na voka mana we kandi ishe Bye.